Ariko buriya akazuzi ko nabonye ko cyatwira ari ikigoryi. Ugize ngo Nase byagenze gute? Umva ye, nase wibagiwe ibyiwe? Reka reka, jyewe ibyo simbizi kabisa. Cyangwa nuko ari bene wanyu? Bene wacu se mu biki? Nase ubwo wibagiwe wa mugore wo hepfo y'iwacu ufite umugabo yishwe na sida? Eh, uravuga kanseri dase? Eh, ni uwo nguwo. Nuvuga ko asigaye arya kuri ariya matoso. Ngo amatoso ase umuryango we wanyu bawuroze irari n'uburaya. Uburaya se bw'iki? Oya sha, urupfu rwa Twiri rurambabaje kabisa. Ugize ngo Rukubabaje se gute, Twiri yapfuye? Oya, ntiyapfuye, ariko ari mu nzira zo gupfa. Ariko Kavumba urirata, ubwo se ari wowe nawe uzapfa mbere ninde? Aka ni cyatwiri, mbona n'ukuntu ari igikara. Ah, noneho inzobe ntabwo tuzapfa. Oya, tuzapfa, ariko tuzapfa bitinze. Wambwa. Oya shaka vu, unteye ubwoba kabisa. Inzobe mpamagare Twiri mubaze amahano ari gukora. Vugisha abanyakwigendera bigishyushye. Akavumbi, ntugakabye, abanyakwigendera se gute? Ahubwo se atari we ni hehe? Ugize ngo Apu ni akabayo nanasembewe. Ubu se wowe papa wawe imitungo ntiyamushijeho kubera uburaya? Nubwo papa yamushijeho, ariko ntiyisondekaga. Kwisondeka gusa? Ubu se Daforoza ni akanyusi kurusha uwo Twirira? Hey, cyane rwose, nuramubona yambaye pacanga ngo urebe kuri nyasha. Nyashi zo ni imizinga, ariko imitungo ya so yarahiye. Nireke ishya ni akazi ke, ahubwo hamagara Twiri twumve, zaramuvugisha. Aro? Aro. Wowe Twiri we, umeze ute se? Shaka grippe kameze nabi kabisa. Sha, nta grippe wanu, iyo ni sida. Ugize ngo We Kavu, icyo ni cyane. Bene wanyu si uramuyobewe? Kazungu wo kwa Danizo. Mumereza ngo muvugishe. Ngakira. Yes Twi. Akazu, ibyo uvuze bihagazeho? Ahubwo se ugira ngo nukomeza n'uje gupfa uri gutokombera? Maye nka kibaye ikigoryi noneho, walahi ndakibajije kimbuye kimwe ngo cyangwa ngo mu Cyongereza no kireba ikintu cy'igitera. Sinzi niba uri kumva icyo kintu. Yego, ndacyumva.